Memel Dao yaravunitse. Bivuga yuko ubwo match ya Rayon Sport yo ku itariki 8 z'ukwa 11 ntabwo ahari. Yego. Kuko ni Aho hari. Ni Aho vuba hari. rwose, ntabwo azaba Naho ahari. hari. Barahombye ko n'umwe mu bakinnyi beza APR yari yaguze. Nanavuga yuko uriya mwanya byihariye wa nimero 10, ubona yuko rwose APR itafite umukinnyi mwiza, navuga ngo waba uri ku rwego rwa Memel Dao, kuko basigaye bayikinisha Ruboneka, ukabona ko ntabwo agerayo neza, nta Ariko bongeye ntabwo akora barimo ibintu neza barakoresha nk'uko Dao Mamadou yabikora. Lamine Ba, niwe bagiye gukoresha muri ino minsi. Lamine Ba muri ino minsi nabonaga adakina, yatangiye gukoreshwa. Ni nawe wari wakinnye kuri Kiyovu. Kiyovu, yarakinnye. Wabonaga atadeliveringa, mu by'ukuri wabonaga ari umukinnyi uri hasi. Yari amaze igihe rega adakina. Adakina. No muri pre-season ntabwo yakinaga, wasangaga akina iminota nk'itatu. Ubwo umukinnyi nk'uwo rero kumuzana ngo ahite akina match yose biragoye. Ruvuyanga, mbere yo gukomeza, ariko nanjye ndi umutoza wa APR, mu byo wamushinja byo kuba ikipe itirekura ngo ukine, aho kugira ngo nkoreshe Paccy na Sekiganda ari ba nimero 6 babiri, nshyire Ruboneka imbere yabo, kandi nawe burya akina 8, si umukinnyi mwiza ku 10, ahubwo nakoresha Sekiganda. Ubwo ndavuga mu gihe bahannye nyine Dawuda byarangiye, wenda turaza kumugeraho. Nakoresha Sekiganda, Ruboneka agasubira ku 8, ngashyiramo Lamine Ba. Byakwanga byibura Lamine Ba, byibura nkaza gusimbuza ngashyiramo nka Ramazani. Ramazani. Aho kugira ngo nshyiremo undi nimero 6 bahagararana ari babiri, Sekiganda ndetse na Paccy. Dawuda ashobora kuza kugaruka mu minsi iri imbere. Uti biteye gute? Aha, imbere rero ryari? Urumva? Araza ku gatuza rega, nta zindi mpuhwe, nta zindi mpuhwe zihari. Imikino iri imbere iramukeneye. Araza ku gatuza. Gatuza. Hari impamvu zitumye aza. Mba cyane. Mpamvu z'ubwirinzi. Defensive measures. None. Murabizi ko Dawuda ndetse na Mamadou Sy kugeza amagingo aya ngaya tuvugana bari mu bihano. Nabonye ari gukora imyitozo mu Ntare. Mamadou Sy Mamadou Sy. we yakoraga imyitozo, ariko Dawuda amakuru yari afite, yari yagiye muri Ghana, sinzi niba aragaruka, ariko yari yarikangijeho iyakara. Ariko ubwo nawe arahita agaruka. Ikibazo cy'aba basore murabizi ko cyatangiriye i Cairo, amakuru akajya hanze avuga yuko basohotse camp, hanyuma APR igaza gusohora itangazo ivuga yuko bahagaritswe ukwezi, hanyuma APR ikavuga yuko igiye gukora iperereza kuri iki kibazo kivuga yuko basohotse bagatoroka camp. Ibyo rero ngo iperereza ryarakozwe, urumva, iperereza ryarakozwe. Iperereza icyavuyemo ni uko aba basore basohotse camp, n'ibimenyetso APR irabiryamanye, irabifite, amashusho, amafoto arahari. Mu gisirikare babyita ngo ni ibizibiti. Nangize ngo ugiye kubivuga muri term ya gisirikare. Ibizibiti ni ibi by'abaturage, ni nk'ibi byanjye, ni nk'ibi byawe. Mu gisirikare babyita ibizibiti, mu Kinyarwanda babyita ibizibiti. Buriya mu gisirikare bifite izina. Ruvuye baza abo bafana nabonye bari barimo barakuvugisha. Izina z'ingenzi ibyo ngibyo. Ako Rugango, ubu nk'umuntu wabaye muri force, ubu ibizibiti nta kintu urabizi ko mu itangazamakuru twe ibere tubyita document métallique, ikintu fact nyine. Mu gisirikare bacyita ngo iki muri upererezi? Reka soze, ndaza kubibabwira, mbabizi rega. Ntamucamo akibagirwa. Urumva? Bishobora gutuma yo bakibagirwa. Hanyuma ubwo nyine amashusho arahari mu buryo bw'amafoto n'amavideo, aba basore basohoka muri hoteli, banagaruka. Ba nyir'ubwite se barayeretswe? Ba nyir'ubwite magingo aya ngaya bandikiye APR basaba imbabazi. Bombi? Yego. Kuko Dawuda we Dawuda niwe ntarinze, ariko ntuza we, Mamadou Sy we rwose Abo yaranabitangaje. bakinnyi banditse basaba asaba imbabazi. Nyuma yo kwerekwa ibyo bimenyetso byose barabiberetse? Oya, ngo basabye imbabazi imbere. Ese Eh? ese Kuko nka Dawuda atarajya muri Ghana yasize asabye imbabazi. Yasize asabye imbabazi. Yabanje gusaba imbabazi abona Ubwo rero kugenda. icyaha baracyemeye. Cyane. Ese Icyaha baracyemeye. nibo binjira banasohoka cyangwa ni bashiki bacu binjira banasohoka? Oya, amashusho Kuko za ndani amashusho zihari yagaragaye. zivuga yuko hari abantu baje kubasura ngo biganirire Umuntu bisanzwe. ashobora, erega hoteli ntabwo ari iy'umuntu umwe, erega hoteli ntabwo ari iy'umuntu umwe, hoteli ni urujya n'uruza. Bashobora gufata ishusho winjira n'undi muntu nawe aje gukonsoma ibya hoteli. Nibyo nanjye navugaga, nta bindi navuze. Urumva? Ko hari abantu Ubwo binjiye muri camp bitemewe. Hari amashusho yafashwe abakinnyi binjira banasohoka. Ibyo kuba wenda haba bari kumwe n'abandi cyangwa se gute, ibyo byo simbizi. Kandi bitari bemewe, barenga imbibi za hoteli. Bitemewe, barenga imbibi za Baninjiza hoteli. n'abantu wenda bitemewe, nabyo birashoboka. Ibyo byo simbizi. Ariko Nanjye niba hari byashoboka. amakuru ufite, ahubwo wowe yavuge. Oya. None se. Njye ndimo Ndimo ndagendera ndabwira ku byo uri abakinnyi, kuvuga. wimbwira abandi basivili batari abakinnyi cyangwa abandi batari abakinnyi. Njye ndimo ndavuga abakinnyi binjiye bakanasohoka hoteli. Amavideo yabo arahari nk'uko twabitangarijwe n'ubuyobozi bwa APR. Uranyuzwe? Oya, sinyuzwe. Kwinjira muri hoteli no kuyisohokamo sinumva ari ikibazo gikomeye. Kandi bibujijwe. Kandi Ntabwo bibujijwe. byari byemewe mbere y'umukino wa Piramide, byagombaga kwemerwa ariko bamaze gukina umukino. Oya, tureke gutuburira abantu. Ukarenga imbibi za Tureke hoteli gutuburira abantu. Tuba tuburiye. utasabye uruhushya Oya, ntabwo iyo nkuru yuzuye. Urahinyuza amakuru ava muri Iraburamo APR mu abantu. buyobozi. Ahubwo Yaraburamo abantu. ubwo hinyuza amakuru ava Winsheta muri APR. winanshora, winshora uvuga ngo navuguruje generale, nawe wimubeshyera. Oya, nanjye Iyo nkuru, ntabwo ayo namubeshyeye. mavideo yavuze n'ayo mafoto ya, ntabwo mvuga ko ari wowe. Ayo mavideo yavuze n'amafoto wenda ntiyongeyemo icyatumye bahanwa, kuko kigomba kuba gihari icyabateye gusohoka. Kuko none se namwe muri abantu bakuru, si abasazi ngo none se baso ubu wambwira, urabona turi ahangaha, twaje muri RB hafi yawe, uretse gato.